Abayobozi b'amashuri ya tekiniki, imyuga n'ubumenyingiro 413 baturutse mu gihugu hose nibo bahurijwe hamwe mu kigo cy'ubutore cya Nkumba giherereye mu karere ka Burera mu itorero ry'Indemyabigwi 2023. Mu itorero bamwe mu baryitabiriye bagaragarijemo bimwe mu byakorwa kugira ngo umuco w'ubutore n'indangagaciro z'Abanyarwanda ukwire hose mu mashuri. Numva rero muduteguriye imfashanyigisho zikadusanga mu mashuri tuyobora, byaba umusemburo mwiza wo kugira ngo dufatanyije n'abarezi dukorane akazi kacu ka buri munsi, nabo badufashe gutoza abana kugira ngo turusheho kurera intore nziza zibereye u Rwanda. Icyifuzo rero nari mfite ni uko ikiganiro nk'iki cyashyirwamo mu mfashanyigisho, tukaba nk'udutabo dutunze ku bigo byacu, ku buryo n'abana bashobora kujya babisoma babikuye mu masomero yacu. Umuyobozi mukuru wa Rwanda TVET Board avuga ko bafite inshingano zo gutanga ubumenyingiro mu guhangana n'ibibazo igihugu gifite, by'akarusho bikazarushaho kugenda neza biherekejwe n'ubutore bushimangira ubunyarwanda. Bafite inshingano zikomeye cyane zirimo gutanga ubumenyingiro butanga ibisubizo by'ibibazo u Rwanda rufite. Bityo rero, kugira ngo uyu musanzu utangwe, dukeneye kubikorana ubutore bushimangirwa n'ubunyarwanda. Dukeneye kubikorana ubushishozi, kureba kure, ndetse no kubakira ku ndangagaciro z'igihugu cyacu, kugira ngo tubashe gukomeza gufatanya n'izindi nzego z'igihugu mu kugiteza imbere no kucyubaka. Twahore muteraniye hano rero, turizera ko umuco w'ubutore muzavana aha ngaha uzabafasha gukomeza kuzuza inshingano zanyu, mukarushaho kuzikora neza, tukarushaho gukomeza kwihuta mu iterambere. Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu, Dr Bizimana Jean Damascene, mu gutangiza iri torero yasabye aba bayobozi b'ibigo by'amashuri kuzakura ubumenyi buhagije muri iri torero. Umwanya nk'uyu, yego, hari ubumenyi muvana hano, ariko no kugira ngo bibafashe mu mwuga wanyu. Itorero rero icyo rifasha ni ukugira ngo abarezi bongere bibutswe inshingano zabo zo kurera, ariko no gufasha kurera umunyarwanda urangwa n'indangagaciro. Ibyo rero bitangirira mu rubyiruko nk'uko babigenje hano. Biteganyijwe ko aba bayobozi b'ibigo by'amashuri ya tekinike, imyuga n'ubumenyingiro 413 bazamara iminsi 10 muri iki kigo cy'ubutore cya Nkumba. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Burera mu majyaruguru y'u Rwanda.